Ariko nanjye niyemeje 250,000. Aho pasiteri. Niko bimeze, nanjye ntabwo mbivuga. Karibu, ni karibu. Welcome, welcome, welcome. Ikibazo cya mbere rero cy'ibinure byinshi bigaragara mu maraso bishobora gukabya amaso menshi agaragara mu gifu, impyiko zitameze neza, ubuhumekero ukuntu ujya mu mwuka ushaka kuba mukeya, n'ikibazo cy'umugongo, agace kerekeye inyuma mu kibuno, ntabwo umugongo umeze neza, no kuntu ujya wumva ibinure makeya. Byinshi byinshi. Icyo ni ikibazo rero cy'ibere ry'ibumoso, wumvamo umusonga ibere ry'ibumoso. Ukaba ufitemo ikindi kibazo rero cyo bijya binsaba ko tubanza kubiganira. Ufite ikibazo cy'imyuka mibi y'ibintu bakoherereza, icyo rero binsaba ko tubiganira kuko abantu usanga batabyumva, batanabyemera, ariko njye hano nabibonye intego yanjye si Sisitemu urayibona se? Iyi sisiteme irabireba. Aho ngaho imyuka mibi muri sisiteme igaragaza n'imyuka mibi aho ngaho. Cyane. Ngo niwumva. Afitemo imyuka mibi rero y'ibintu bamwoherereza. Yoherereza. Niyo mpamvu wumva biriya bike, sisiteme yo ushaka kugira paralysie aribyo binya wumva biri iruhande. Ibyo ngibyo rero nibyo bituma ubona mufite ikibazo, kugeramo n'inzoka za amibe, biteye ikibazo muri rusange. Ibi rero kuvura nta nubwo bihenze, twagushyiramo 75,000 bakuvurira byaryoshye muri rusange. None se mufite no Kubitwara ryari? Itangaje rero nta nubwo ari ijisho rirwaye nk'uko bisanzwe ku maso. Ijisho ririmo andi manyanga kuko ntabwo sisiteme yacu ntabwo itwereka arwaye amaso. Ese ntabwo warebye igitera ijisho kuba ari Nyine ntabwo rirwaye ko mutera iyo myuka mibi, kuko sisiteme urwaye igaragaza amaso ari mazima, ariko rirakira kugira ikibazo. Abanyweye imiti ryakira? Cyane, nta nubwo ari kera. Ibyo binyamubyumva bizamuka mu kaguru, mu ntoki, byinshi byinshi. Yego, hafi uruhande rwose akumva rwa paralysie. None se iyo miti urayinywa ikica iyo myuka mibi? Nyine ibyo bisigaye ni ibya muganga uko bigenza bikemewe. Urakira rero. Ese ubwo reka dusohoke mu bintu mubivuganeho. Nta n'ibindi bidasanzwe tuvuganaho. Eh? Nta n'ibindi bidasanzwe, kuko niba muri tayari ko 75,000 akishyura atangira muvure guhera aka kanya, ubanze uganirize, yego. Imyenda myiza nuko Imyenda irahari pe. Imyenda irahari, siyibona. Iyi si ndebana nayo, genda, ndimo ndareba iriya kabisa. Waguze se ukareba Iyo ko myenda y'abadive, iyo myenda bibe byanditseho bigaragara bitazahindura. Nimero zanjye zirahari, icyo ikigucanze uhita umbaza kuri telefone.